mugabane w'i Burayi. Perezida Zelensky nyuma yo kuva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise aza direct ahingukira muri Poland. Hano muri Poland ni nyuma y'ikiganiro yakoranye na Biden, ndetse bari kuganira amubwira yuko agomba kuza akahura na Perezida Poland nyuma yuko azaba agiye gusubira muri Ukraine. Ibi ngibi Zelensky yagombaga kubikora nk'umuhungu wa Biden. Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe. Ikaze kuri mwese abo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru. Nizere ko mwese muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu. Niba mwamaze kwakira nyakira amajwi zanyu muzifite hafi aho, ni byiza cyane. Kandi nawe niba utarakanda kuri subscribe, bikore vuba na bwangu, noneho ubundi twihute cyane. Narababwiye ntibizabe byiza cyane mbona abantu nka 40 cyangwa 30 baboneka buri munsi, kugira ngo tubashe kujya tujyana hano kuri Rwanda Paparazzi TV. Turi timu nini cyane. Niba nawe uri muri timu ya Rwanda Paparazzi TV, mani kumpera umugisha kandi ugerageze sharinge ayo makuru agera ku bantu benshi. Niko bimeze, reka tugerageze tucunguze umwete, twihute tugerageze turebe ibiri kuvugwa mu mahanga cyane cyane ku mugabane w'i Burayi. Perezida Zelensky nyuma yo kuva muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yahise aza direct ahingukira muri Poland. Hano muri Poland ni nyuma y'ikiganiro yakoranye na Biden, ndetse bari kuganira amubwira yuko agomba kuza akahura na Perezida Poland nyuma yuko azaba agiye gusubira muri Ukraine. Ibi ngibi Zelensky yagombaga kubikora nk'umuhungu wa Biden, akabikora vuba na bwangu nta bintu byo guca ku ruhande cyangwa ngo ajye kubanza kujijisha. Yabikoze vuba na bwangu ku buryo aho yarakubukiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu rugendo rwe rwa rw'iminsi ibiri, noneho nibwo yahise avayo direct araza ahita ahingukira muri Poland mu mashusho ava mu ndege. Yarageze muri Poland ndetse agomba kugirana ibiganiro na Perezida Poland, ariko cyane cyane uwabigiyemo byose ndetse wasaga n'uwanamutumye kuza kubonana n'uwa Poland ni Biden. Biden murabizi ko aba bantu babiri Zelensky ndetse na Perezida wa Poland abangaba bose ni inshuti ze magara, bimwe bitari bya bindi byo gukinisha, ibikomeye cyane, bose ni inshuti ze kugeza ubu ngubu. Ubwo bari ubwo yarakigera muri Poland yakiriwe nk'umwami, mwamubonye ku buryo y'abantu benshi bari bategereje nanone kubona Perezida Zelensky ahingutse muri Poland. Ubwo ni ukuvuga ngo ni ibihugu bibiri Perezida Zelensky kuva intambara yatangira abashije kugera Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse na Poland. Mu kiganiro yagiranye na Perezida Poland yavuze ko byanze bikunze ubu ngubu agiye gutangira kubasha kugerageza kujya guhura n'abaperezida bandi imbonankubone, ajya avugana nabo abareba umwemerera kugira icyo amufasha akimufashe. Nyuma yuko iyi nama yanayigiriwe na Biden akamubwira ati byanze bikunze niba ushaka impano, niba ushaka intwererano cyangwa se kuba ubufasha bwose, wewe ugomba kuva muri Kiev ukajya ugerageza ukajya kubonana n'umuntu vis-a-vis ukamubwira ikibazo uko kimeze. Ariko hagataho twebwe inkunga yacu iranditseyo ni nk'ihame, ntabwo ishobora kuzabura n'umunsi n'umwe. Perezida Zelensky ibi ngibi yabishimiye cyane cyane Biden. Mu kiganiro kirekire bagiranye yaramubwiye ati byanze bikunze twebwe turi inyuma yawe mpaka ku munota wa nyuma, ati uko byagenda kose abandi bashobora kuguhinduka, ariko yenda buri umwe akakucunaguza cyangwa se bamwe bakavuga ibyo bishakiye. Turabibona mu bitangazamakuru bakwita ngo uri umusabirizi, ariko kandi twebwe dufite icyo dushaka kugeraho kandi byanze bikunze tugomba kukigeraho. Biden yakomeje abwira Perezida Zelensky gukomeza kwihangana ndetse ntacike intege. Bavuze ku kintu cyo kugerageza kumvikana na Vladimir Putin. Biden nawe ni nk'umwana yahise yongera arabihindura kandi niwe wari ubirimo, abwira Zelensky ati bumwihoreye ntabwo ubu ngubu bikenewe rwose habe na gatoya. No mu bintu bimwe yamwohereje kujya muri Poland, ibi ngibi yagombaga kuza kubivuganaho na Perezida wa Poland. Ubwo yamubazaga ati byanze bikunze nawe babiganiriyeho na Perezida Zelensky, bavuga ku byerekeranye n'imishyikirano ndetse ishobora kubahuza hagati ya Putin ndetse na Perezida Zelensky.
Perezida wa Poland yamubwiye ati ntuzapime n'umunsi n'umwe, ati ntuzapime kuba washobora kumvikana n'uyu mugabo Putin, ati se ubundi urumvikana nawe kubera iki ko mbona n'ibice byose yari yarafashe, ahubwo murimo muramukubita muramushakaho iki, ntuzigere wemera kuko aho uzemerera yuko ubasha kumvikana nawe niho azava, nanone yongera agatera n'ibindi bihugu byose bitumvikana nawe, noneho nabyo bitere ashaka ko byanze bikunze ashaka kubinyaga ubutaka, noneho ikindi cya kabiri akazaba n'ubundi ashaka kubiyenzaho kubera ko bazaba baramaze kujya mu miryango ya OTAN, mu muryango wa OTAN. Ati ibi ngibi rero ni amakosa akomeye cyane perezida wa Poland yabwiye perezida Zelensky yuko atagomba no kurota n'umunsi n'umwe agerageza guhembera ashaka kujya mu mishyikirano na Putin. Aravuga ati Putin yamugereranyije rwose nk'aka yamugereranyije nk'agasimba kitwa kamiliyoni. Aravuga ati uriya ni nk'uruvu, byanze bikunze uko umureba, ahari nihahindurira ibara rye, yagera hano agahindura ibara rye. Perezida wa Poland niwe watangaga urugero abibwira perezida Zelensky, aramubwira tuko byagenda kose uwarihinduranya ameze nka chameleone, ntuzagere n'umunsi n'umwe umutaho umwanya wawe ngo urashaka kumvikana nawe, utawowe tukuri inyuma kandi twiteguye igihe icyo ari cyo cyose gukomeza kugushyigikira. Uyu ni perezida wa Poland nayo yungaga mu rya perezida Biden, ndetse nyuma y'uko bari bamaze kuganira ibingibi baje kumvikana, ndetse bagerageza rwose kumvikanisha yuko hari izindi mbunda uyu muperezida wa Poland zaciye mu gihugu cye zivuye mu bindi bihugu, ndetse yabibwiye Zelensky yuko ziri mu gihugu cye, ariko mu munsi umwe cyangwa iminsi ibiri zigomba kuba zigeze Kiev. Ngayo nguko ngira ngo murabyumva, narababwiye twe tuba turi update ku bintu byose, nta makuru aducika kereka yo tutumvise, ariko ayo twumvise byanze bikunze dukora ibishoboka byose tukayageza ku bataramu. Ni nako rero ubu ngubu twabigenje, twakoze ibishoboka byose dukurikirana urugendo rwa perezida Zelensky akiva muri leta z'uzu umwe za Amerika, handi yagombaga guca nta handi ni muri Poland. Uwiteka nakomeza kumpera umugisha, nawe ndabizi tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu, ntujye kure uguma aho hafi, amakuru aracyahari ni nk'igitabo, twebwe twiteguye gukomeza tubakubita amakuru umunota ku wundi kandi tuyazanira ku gihe. Reka twongere mu kanya, uwiteka akomeze aguhezagire. Ndetse cyane cyane uyu uri ruguru, ingabo z'abanya Ukraine zivuga ko zibushaka uyu babakuyemo, ngo bararangaye gatoya bajya gushiduka umurusi yabaguye hejuru, biba ngombwa ko bademisiyona, baravuga bati reka tureke umurusi aba hafite, ariko nidushaka kuhagaruza tuzakora ibishoboka byose twongere tuhagaruze. Ariko noneho bimaze kubihurizo yuko bigaragara yuko batashobora kongera kuba bazamuka kugarura uyu mujyi wa Bilorisk uri ruguru mu burasirazuba bwa Luhansk. Bero niyo mirwano nanone irimo irahavugwa cyane cyane, reka dukomeze nanone turebe aho biza kwerekera. Gusa dufite icyizere cy'uko iramutse iyi mirwano ibaye nkihosheje, nabyo turaza gukomeza kubibagerezaho nubwo bigoranye. Mutyo mutubabarira, hari ukuntu aya makuru hari ukuntu abatatangajwe ayo mu mirwano, ariko aho tuyaboneye tugakora ibishoboka byose guhita tuyabazanira. Reka dukomereze nanone ku yandi makuru ya Merov nari nabahaye, noneho ubundi tumenye byinshi mbazanira yandi. Rero ndaje nkujyane muri Kiev, noneho tubanze turebe n'ibizingabo z'abanyakene zabashije kwambuka ngo zijye gutsakirana n'iz'abarusi, cyangwa se niba bakiri mu nzira, nabyo turahita tubimenya uko bimeze. Reka dukomeze dukurikirana aya makuru ya Harivoka na Kalisinomiyanski, turebe icyo biri buze gutanga nyuma yo kuva aho ngaho mu birindiro byabo bakagaba ibitero mu yindi mijyi ya Ukraine. Ngayo nguko rero, reka dukomereze ku yandi makuru. Mwebwe ndabizera tuba turi kumwe gatanu kuri gatanu, turabemera bimwe birenze ukwemera. Reka twihute tugere hano muri Harivoka, tubanze turebe imirwano yahabereye ejo uko byari bimeze, ese byatangiye bite. Twebwe aya makuru naho tuyaboneye ni hano uyu munsi, ariko bigaragara ko byanze bikunze ibi byose byabaye ku munsi w'ejo, aho ingabo z'Abarusiya
zohereje drone muri kino gice cya Harvoka bashaka kugira ngo zibanze barebe ko zishobora gutatanya ingabo z'abanya Ukraine, kuko drone burya hari ukuntu ishobora kuza ifite amabombe yayo noneho yajya kugera ifite amabombe yayo noneho yajya kugera hafi naho bari bakaba bashobora kuba bakoresha izo bombe. Ariko nkuko natangiye mbikubwira, bohereje drone mbere yuko batangira kuba bagaba ibitero ahanga mu burasirazuba aha muri Harvoka na Kalsinomiansk. Mu minsi yashize Kalsinomiansk na Harvoka ntabwo higera gahaceceka imirwano, kuko kuva Kalsinomiansk werekera ku kibuga cy'indege cya Donetsk na ahantu bugufi cyane, kandi Ukraine nayo yarakaniye iravuga ituko byagenda kose iki kibuga bakitwambuye nabi cyane, natwe tugomba gukora ibishoboka byose tukacyambura aba basirikare b'abanya Ukraine. Ariko rero nabo ntabwo byoroshye, ku buryo wavuga ngo umunya Ukraine urapfa kumwirukana ahantu yari yamaze gufata, nubwo bohereje drone hagakubitwa amenye, ariko izindi nazo amamizayiro zari zifite ntabwo zayapfushije ubusa, zayakubise ku birindiro by'ingabo z'abanya Ukraine. Ngira ngo murabyumva ibiri mu burasirazuba, twari tumaze iminsi tutarimo tubona amakuru yo mu burasirazuba ku ngabo z'abanya Ukraine zarwanaga zitarwiyambitse, ndetse buri mwanya ukajya kumva ngo bafashe umujyi. Tuvuye gataho ngaho muri Donetsk, reka tuzamukeho gatoya ruguru muri Zaporizhia. Muri Zaporizhia hari igice cyitwa Orkive, ahangaha hitwa Orkive na Proch, na ahantu ingabo z'abanya Ukraine nazo zafashe. Ahangaha rero naho habaye guterwa n'ingabo z'Abarusiya, ariko noneho badakoresheje drone, ahubwo bari bateguye kugira ngo barebe ukuntu bashobora guhita bakwirukana ingabo z'abanya Ukraine muri uyu mujyi wa Rukmak ndetse n'uyu nguyu wa Kive. Ariko ntabwo byari byoroshye kuba bashobora kubasimbura, kuko iyi mijyi uko ari itatu yose irasa n'irimo amabatayo y'ingabo z'abanya Ukraine benshi, batari no kuvuga ngo ni bakeya, ni benshi pe. Kugeza ubu ngubu amakuru ari kuva muri Zaporizhia bivuga yuko ingabo z'Abarusiya hano muri Zaporizhia zaharunze ikintu cyitwa abasirikare, cyane cyane ngo bakikije uru ruganda, kuko bari bafite amakuru yuko bari bamaze kubona amakuru yuko Ukraine irimo gupanga kureba uyivuye inyuma kugira ngo irebe uko yagaba ibitero kuri uru ruganda. Abarusiya nabo babyumvise bakora ibishoboka byose, baravuga bati reka dukore ibishoboka byose noneho turebe uburyo dushobora guhita twagera uburyo dushobora guhita dukaza umutekano wa hano kuri uru ruganda. Uru ruganda Ukraine irarushaka, ivuga ko ari urwayo, ariko no mu Rusiya nabo bakavuga ati uruganda rwamaze gusubira ku ruhande rwacu bitewe n'abaturage ibyo bagiye batora. Mu gice kinini cya Zaporizhia ahangaha hari uruganda, urebye niyo area uru ruhande rurimo uruganda rwa Zaporizhia, ni ukuvuga ngo nicyo gice gitoya cyane kuri Zaporizhia ugereranyije n'ikindi abanya Ukraine barimo. Ariko Ukraine burukuri uko baryamye bugacya bakumva yuko uru ruganda ruri mu maboko ngo y'Abarusiya, ngo bumva bagize ikibazo cyane, ndetse bumva bashaka kugira ngo bagaruze uru ruganda, kuko bazi neza akamaro rwari rubafitiye, ndetse n'Abarusiya nabo bararureba bakabona akamaro kanini uru ruganda ruzaba rubafitiye. Ndizera ko muri kubyumva ibyari biri muri Zaporizhia ndetse no mu burasirazuba, ahangaha ni muri Harvoka ndetse na Kalsinomiansk. Uwiteka akomeza kumpera umugisha, ndiwe twakomeje kubana muri aya makuru udahwema kugendana natwe.